niyo nyogo yanjye kwambara ikanzu rero ndende so kwa barambonye noganika ikanzu ndende none nibaje ukanika amagara hariya n'abayanika ari hinsya uri kumva yeah y'umuntu yigira cya akigira cya yambaye ubusa umusore akaza gatero none se umuntu agutero atari umugabo wawe guterwa kujyanye akugira yimuwe akugirira imuwe ikise akugirira yimuwe yewe ukona ndatinya no gusomanira mu bantu we none vanone watinya gukururana iminwa mu bantu yee baba we uhuru kundo ngo mwanwa yesu winazareti yee baba we isi irashaje we harugo ya guagijama raso mbesimya mbaro ya wirera akosandara nyambaro ya wirera aravuga ati yewe nubwo twicaranye ukaba uri umupasiteri ntimukabeshya abapasiteri barandongwe sibyo ariko bivuga ku giti cyo sibyo nese niba baramurongwa kamwe babihamya abandi barabihakana bashingiye kuki nyine nimba narishyize hanze ni njyewe ntago ari wowe nene se muri bazi impamvu ntavuze umupasiteri ari iyihe kokana ntimukagere rumufata umuntu ngo mu mugire nk'aho ari igicucu iji yanjye nibicyushyizemo umukobwa atangira kukwiriza nibwo yambwiye ngo hari abantu bari bakuntumyeho rikumva ese umuntu ushaka kwishatse mate garo ni 10 to 10 TV YouTube channel y'Imana ni Al Nabi ndetse na Jaja umukamezi wakamejeje udasimburwa mwiza hano mu Rwanda ubizi kandi ubishoboye ndi kumwe na smart girl yesa shimwe smart girl eso nayo imbazwe kumwuka ari mukeya aya dushobozwa byose na Kristo ewe cyangwa ushaka kuka ya bindi payas yavuze ati ibintu byose bisaba kuka aya mwuka se ko Imana yawuduhaye yego meze neza ariko Okay, twishimiye kukwakira kuri 10 to 10 TV ndakeka ari bwo bwa mbere uhageze ikaze turi kumwe n'undi mukobwa mwiza Gihana amakuru amakuru ni meza cyane yesa shimwe uracyabyemera ndabyemera cyane ntabwo nigeze mbihakana ariko cyo hakanya harya ni babandi bamwitwaza Okay, nawe tuguhaye ikaze kuri 10 to 10 TV wiyumvemo ikaze murakoze cyane uri mu rugo ndakeka ari bwo bwa mbere muhuye wakiyote kuboye umunsi uri kumwe na smart girl shana byishimiye cyane nifuzaga kumubona amaso ku maso twavuganaga bisanzwe ariko tutarahura wenda smart girl ho gatoya niwe abantu uretse kubonana n'inyogoye mu minsi yashize abantu bakubona Gisenyi ariko bamwe batangira kujora uko ari wambaye ujya mu mazi ubundi smart girl kubera iki Gisenyi ari kumwe n'inyogoye atagaragaye yambaye kamayodobe nk'uko abandi baba ari Gisenyi wenda bahasohokeye babimeze ahubwo akagaragara yambaye ikanzu ndende nk'ugiye kubatizwa niko bamwe bagiye bavuga ubundi byari bimeze gute abaye ariho duhera oh murakoze cyane so burya buri muntu wese afite uko abaho mu buzima bwe yego afite uko abaho mu buzima bwe ntago navuga ngo ntago nakifuza wenda kuvuga ngo ngiye kuba nkarunaka ntazi uko runaka bayeho so niko mbitekereza niko meze niyo nyogo yanjye kwambara ikanzu rero ndende so kwa barambonye noga ni kanzu ndende nta nkacitse amabere nta n'igikuba cyacitse so ni uko nyine yego havuze ko ndese nari nambaye nabe wari wambaye nabi bitewe n'abavuze ko bwari ubuturage wari ugiye kubatizwa abavuze ko nambaye nabi ubwo n'abashaka kurahamagara ngo wari ugiye kubatizwa narabatijwe rimwe rizima kandi mbatizwa mu mwuka wera n'amazi yego rero abavuga ngo nambaye nabi sinibaza bwo ubwo niyo nyogo yanjye abashaka kurahamagara njye ntago nanika amagara wowe wumva ko nyine kuriya wari umeze biranyuze ndarabyishimiye ni nabwo bwa mbere nengeze ku Gisenyi nabwo bwa mbere nari mbonye abantu batandukanye ariko hari n'indanyishi hari abakobwa bambaye ubusa
n'abagabo ukuntu bambara ibintu bikajya ni ibintu byinshi nabonye seriously ntari nzi ntanimenyereye kubona umugabo arambara kabogisi ibintu bikabona byose formira mbese formira nimba sinzi ibintu byose ukabibona sibyo ubwo ngo akanyoni katagurutse nikamenya aho bweze hari bishyashya nabonye kandi nize ntago nenzi ko umwana w'umukobwa asinda neza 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 bakarandata bagaterura ni ibintu ariko abantu turi kurya ubuzima nkaho turi kuburangiza ako nuko ntaheje na se abantu turi kurya ubuzima nkaho turi ku ndeka mbabwira bantu since nayo none mbona ndaya ano narindi narindi ari kwa west kwa west urazi ndahazi bantu se babimbira bani ndaya rasunze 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 mjya kwana mbona yikubise mu mazi bani rinamye yego mwana umugabo wayo nimba ari nuze ari umusoro yishuka baragiye kuyintura mbona abasare baje yiruka ere gusunda nuko rimani na yamaye bayizana yasomye yaza amazi pe amazi yahuye n'inzoga uhiturerembura mana wena ubona birangiye gusa nabonye byinshi reka nemehe na mugenzi wanjye na wavuge yego wowe ubona smart girl ku Gisenyi yambaye kuriya kandi wenda wowe hari kubifata byakiriye ute nabonye comment yawe by the way uvuga ko kono yari yambaye ariko kubi bira bintu wabyakiriye ute kuba smart girl yari yambaye kuriya kandi ari smart girl duheraho hano okay bwa mbere mbibona narasetse sekejwe niki danyu ukije ibintu nyine ariko zuko murambaye kanzu mu mazi byakwibukije iki Munsi wa mbere ubatizwa cyangwa nawe ukiri muri ADEPR ariko byagaragaye. Ariko umuntu wagiye kubatizwa nawe bambika amakanzu maremare. Y'umweru yarera. Y'umweru. Noneho yari abikabirira ashyiramo ni yasagitera. Umweru warimo n'umutu. Mbega urwego. Wabyakiriye ute? Nyine byaransekeje bwa mbere nkibibona. Ese ashaka nambara ikariso? Nyine. Washakaga nambara iki? Nandika amabere. Oya reka nkubwire buriya so hari ibintu umuntu akora nyine ukabona ko okay abikoze abikunze yabikoze nyine umva ari byo buriya abantu bemera bitandukanye ngiye nshobora kuba nagiye hari nkagenda nambayemo n'ipantaro cyangwa ikabutura ariko akaba utajyamo atabyambara buri wese n'imyemerere cyangwa buri wese n'icyo umutima nama we wamutegetse gukora ntago na mbriminga kuko yambaye ngo ikanzu ngo mu mazi gusa nyine birasekeje kubibona wituseka Ukibona uraseka gusa nyine ibitekerejeho cyane usanga buri wese akwiye gukora nyine icyo umutima we wamutegetse ubikora ikintu kwa korona ka yagikoze wibona abandi bajyanye amakariso ku mazi ngo nawe umve ko wabikora ngo ni ugusirimuka no kora ibyo umutima wagutegetse okay guseka narasetse ariko nyine nsetswe n'ibyo mbonye ariko nabwo ntago namugayira kuko yagiye yambaye imikanzu amakariso simbwemera kuri iki smart girl izina ry'Imana yewe reka mbabwize ukuri Ntabwo wenda ndi kujajinga abantu bayambara ku busirimu bw'amakariso simbwemera ku mwari sibyo kubera yuko nimba umusore azavira akaza kugukwahisha magara saba ari buyabona sibyo cyane aho turi kugendana rwose none nimba yagiye ukanika magara hariya n'abayanika ari hinsya urikumva Nikumva yari bagiye gukora. Ubwo kantu ushyizemo ni kabi. Adafite isuku. Bakanika ibishyimbo bitagosoye cyangwa bakajya ku. Simati gara ko kantu niko kabi pe. Nikumva. Nta bintu ni ibiki kwere. Aha ntabwo binshitse kuko narabibonye, sibyo? Ari wowe wabonye se. Kasanga rwose icyo yakiri hanze. Nikumva bantu banje. Kwiyubaha nicyo kintu cya mbere cy'ingenzi siriyasiri sibyo rero gusirimu bwo kwambara amakariso yonyine guhagara hariya buri wese areba agenda nk'icyapa kiyobora umugenzi ntabwo jye mbyemera ku giti cyanjye ariko wenda kuba bikora simbagaye ubwo nibyo bahisemo ni ibiki wabonye ku Gisenyi ukavuga uti mu izina rya Yesu usibye abapapa bari bambaye amaboxe ari aho ngaho biri muri mezire n'abakobwa bari bari aho ngaho ibindi wabonye ukagira ubwoba ukavuga uti ngiye smart girl na Yesu wanjye ndamugumanye nuko ibintu nabonye abantu barya ubuzima nk'aho buri bari kuburangiza nari ngikomeje ndi kuvuga mu kanya yego
ugasanga umuntu ara aranyoye arengeje urugero kandi ari no kukivu urumva ndi kukubwira by'indaya yasunze sibyo kandi yari inezerewe umfasha yari inezerewe kandi ubona nta kibazo rwose sibyo ariko wasi geza mu rugero sibyo buryo ibintu biba byiza kurushaho cyane biba bibi sibyo ibintu byose biba mu rugero pano baransetse ngo nubwo nyamakanzu ariko ku ruhande rwanjye byaranejeje yego cyari umunezero kuri jyewe kubera yuko nakubitaniye n'umuntu sinarinzi ko umuntu yafa n'undi yari umumama n'umupapa bahita bandihira kurara muri hoteli bandiye kurara muri hoteli so ntabwo nari mbyiteze ko narara muri hoteli nishyuriwe n'umuntu ariko byaranshimishije kubera imyambarire yanjye n'imyitwarire yanjye ko mama n'umupapa baraje bari kumwe n'abana babo ati simatika nakurebye ndeba nari nzi yuko nawe umeze nk'abandi mu buzima busanzwe utambara ibintu birebire ariko ndabona utandukanye n'abandi bantu bari hano turaganira so baranangurira nifite timu y'abantu twajyanye bakobwa abasore batandukanye rwose abaraturihira andihira kurara muri hoteli urumva ni umugisha ni ibintu bidasanzwe nabonye ntabwo nzi ko umuntu yafa n'undi ngo amurihire hoteli kwiraramo none hari umumama n'umupapa wawe bari kumwe barakugira ngo ni umupapa gusa ariko kandi ko kuba ari umumama oya bari kumwe yari famiye reka tuvuge ngo famiye ya nicyo kintu cyananshimishije kandi byagenze neza naho ngukisha uti yego hari akantu kuko urubyiruko ruvuye muri Kigali rukajya za Gisenyi n'ahandi ruba rugiye kwiyandarika wowe wabibonye ute Sandra nawe aratubwira uko yabibonye cyangwa uko abizi kwa rero kwiyandarika burya nzi neza ko ari umuntu ubihitamo ku giti cye ntabwo abantu bose bagiye mu gatebo kamwe yego ya hari umuntu uvuga ngo wenda nzakora uburaya bw'ikinyamwuga ubaho se hari n'undi uvuga ngo njyewe nzakizwa kandi mbeho neza nkijijwe nubwo nabaho nabi mu buzima ariko mu mwuka mbeho neza njyewe ndi umwizera hari n'undi uvuga ngo so ngiye ku Gisenyi nta kintu kinjyanyeyo ngiye gushakayo abagabo hari abagabo baje gushaka ibirahe ndaya nyinshi abasore murongore ni ukuri mugabanya abakobwa ni benshi ndaya ni nyinshi ku izina ry'imana bari bashinze rukoro biyereka ni ukuri reka nkubwire kuri iyi si ibintu biragoye cyane ibintu biragoye noneho gukizwa uri umukobwa gukizwa uri umusore ni ibintu bigoye cyane kuko isi yahanze ibirangaza byinshi yego ako kantu urakumva basubiremo ahubwo isi yahanze ibirangaza byinshi kandi birangaza umugenzi ujya mu ijuru kuko nimba uri uw'isi uko ari by'isi ntabwo isi izakurangaza kuko n'ubundi uri kuyifana yego ariko nimba uri umwambasaderi w'igihugu cy'ijuru hano mu isi ni ukuri mu by'ukuri isi yahanze ibirangaza byinshi yego sakubitana n'umukobwa wambaye akagera hano umve nawe bakubwira ati abantu bazi ko ndi umumama kandi ndi umukobwa sibyo bahita bavuga ati gihozo kuki wambara gutyo ariko mu by'ukuri byaba biranyuze ariko nimba ndi mu rubyiruko bagenzi banjye nkabona bambaye nka Sandra yambaye neza nkabona yambaye nkawe nkashaka kumera nkawe uri kumva ni hahandi ibintu bizaba bipfuye sibyo buri wese abaho ku giti cye nibyo bintu byiza mbona ni ukuri Sandra kuba hari abemera ko abantu bagiye Gisenyi like majority y'urubyiruko baba bagiye nyine kujaganyira mugani wa smart girl n'ibindi bitandukanye abo bantu byumva kimwe nago umuntu yasohoka juste asohotse gusa yambaye uko kuntu Sandra nako smart girl bivuze ngo yanditse amagara ariko mu by'ukuri adafite uri bwandura amagara cyo mugomba kumenya cyo ntago Gisenyi ariho honye n'abantu byandirikira ushobora gutekereza ko agiye kwiyandarikira Gisenyi wenda asanzwe yiyandarikira ku kiwe so rero ntukabona umuntu agiye kuba yafata umwanya kwitekerezaho ngo wumve ko agiye kwiyandika wenda abiyandarika babaho nibyo ariko ntabwo ari bose so rero nimba umuntu akora ibyo bintu wikumva ko n'abandi bose ariko babikora ntabwo Gisenyi ariho honyine wakwiyandarikira ushobora no kujyaho ugiye gusenga ugiye gusenga hakora naho haba insengero wenda ni ahantu heza hari amahoteli meza wajya ugiye kuruhuka rega buriya hari n'abantu batekereza ko kujya mu mahoteli cyangwa mu maroji ariko umuntu aba agiye gusambana ariko naje gusanga atari byo ariko niho bihera nimba imibare myinshi yerekana ko ndaguha urugero hari loji imwe iri hano i Kigali ntabwo ndi buvuga hari ariko uba werekeza za Musanze
ngo abahazi barahazi bavuga ko abashaka gusenya ingo cyangwa abarambiwe urushako ariho bajya majority yabagana yoroje niko babangana nyina bagiyeyo nibo babivuze kuko urumva babimenye kuko bagiyeyo none se ubwo bivuzwe kuri hamwe bibane bikavuga kuri roji yasonde wabibonye yaravuzwe nabyumva nyina babivuze babibonye bate bari bariyo wabibonye ute kunyango umenye ko ari bo basenya ingo none se cyangwa bari wagiyeyo ngubu ngubu ubihamirije nk'umuntu ubizi ngubu ngubu ahubwo urwaho urarusenye wabibonye ese kuki umenye inzira ukamenya naho igana ukamenya naho iyo rogi iherereye wabimenye ute njyewe ndakubajije ariko ni ikibazo nkubajije none se smart girl ndayabonye Gisenyi washoje ko ari indaya ye iyo umuntu yigira atya akigira atya yambaye ubusa umusore akaza agatero none se umuntu aguterura atari umugabo wawe aguterura kujyanye akugira iyi muwe akugirira imuwe iki se akugira iyi muwe yewe uzwana ndatinya no gusomanira mu bantu we none bantu niba atinya gukururana iminwa mu bantu yee baba we ubuhuru ukundo ngo mwanwanwa yesu w'i Nazareti yee baba we isi irashaje we Umukezo bwazagaruka fite icyubahiro cy'ubwiza bwe abatari bezwa bazinjira yo mu biro uri by'umukwe bate wogejwe na Yesu watunganijwe n'amaraso hari ubwo yaguhaga ijamaraso mbese imyambaro yawe irera ako sandara imyambaro yawe irera imyambaro yangirira nanjye ndeze ndabona yaranjye mutiranye mu mwuka wari umuze uti niba ubusa guterura yego mamikoro niba umukiza azagaruka ukaba utari weswa ese ubwo byo biro ruzabyinjiramo yesu yarirahiye ngo sinzongera kunywa ku kiki sinzonya kunywa ku mbuto y'umuzabiru umuntu yicana n'umugeni wanjye nakunze sibyo abarokore bagera bakiyereka bakababatiza sibyo ndetse n'abandi bakabatiza ngo turi mu nzira ijya mu ijuru uri mu nzira ijya mu ijuru umusambanyi uri kujya mu nzira ijya mu ijuru umusinzi uri kujya mu nzira ijya mu ijuru uri umunyamagambo n'ukuri mumbabarire mumbabarire so ejo bundi nari ndi kumwe n'abashuti banjye yari umukobwa w'inshuti yanjye ndi kumwe n'undi musaza wanjye ubwo ni ba mama baravukana ba mama baravukana uwo musaza wanjye arangije ubwo twari turi ahantu turi gusangira ngendanye ndi kunywa aje ndarangije ubwo mba ngiye kuri telefone gato urumva nimba muri gusangira n'abantu ntabwo wakishisha abantu se noneho uwo ni musaza wanjye witwa Baguma benshi bamaze kumumenya kuko ari igihe dukora ibiganiro turi kumwe tukunda kugendana cyane ku bantu banzi ushobora kuba bamuzi n'ubu twari kuzana hano noneho ubwo nendi kuri telefone ubwo umukobwa ahita afata akaji kanjye aragaterura gutya ashyiramo inzara agita agira gutya uri kumva rangije ubwo mba ndahindukiye mpitamubwira ji yangiye kuyikuye mu mwanya wayo gute kunywa ibyawe numva umutima uri kanze ndabwira ati ji yinyweho agira ubwoba ndamubwira yinywe agira ubwoba ndamubwira ati ushobora kugira ngo ndifite imikino iyi ji ushobora kuyinywaho kuko wongeye gufasha uyifite mu ntoki nakubwiye ngo usomaho mbere urayanga ngo ntujye unywa ji uyifashe ute umukobwa agira ubwoba ngo mva nkubwire ngo rwose ngo mbabare ndamubwira nti n'abayobozi ndabahamagara turagerana kure iji yanjye ni bityo ushyizemo umukobwa atangira kukwiriza nibwo yambwiye ngo hari abantu bari bakuntumyeho uri kumva ese umuntu ushaka kwica simati garo aguhoye kumeze kumaze kumera ubu buri muntu wese imana yamufunguriye
yamufunguriye inzira ye buri jambo ry'Imana igori rivuga ngo Imana ubwayo nizatuma marayika wayo gukura umuntu mu mubiri ishaka turi ku murongo sibyo uyu munsi ushobora kuba ntaragerwaho hari runaka ejo akaba rije sibyo ariko ari je umuntu ashaka gukura undi mu mubiri kugira ngo ni wamuzanye cyarantangaye yaricaye ahita ambwira umuntu wamuhaye iyo misiyo abantu barantanga abantu we abantu turi abantu we bantu bafite amagambo menshi bantu ntibishimira iterambere rya mugenzi ubusanzwe ashobora kuba ari kurimba ari umuntu ureba ati kiriya gikobwa ushobora kuba ari kuzamuka mu ndi bafite n'indirimbo nshyashya nayibonye ejo bundi nziza ko ati uriya mukobwa akora video imeze kuriya gute usanga umuntu avuga ati do turi kumwe sibyo umva nkubwire imana ibyo yahamagaritsemo n'ibyo yaguhagaritsemo n'ibyo yaguhagaritsemo biratandukanye sibyo biri difference na cunga izamu ryawe bisa gucunga iryanjye nubwo bankura mu mubiri ntago uzahagarara mu byanjye sibyo abantu benshi sigaye mbona abantu bagurira abandi ngo bajye gusebya umuntu naratangaye aho abantu bafashe umuntu bakamugururira barangiza kumugurira ngo asebye undi asebye undi uri kumva cyo ni ikintu kimbabaje ako shaka mbabwira abantu n'abasuzugura ariko yego abantu nese mbasuzugura bakagurira umuntu ngo genda usebye runaka yego tukiraho ngaho Sandra wowe ibintu by'abantu nabonye ugwavugaga ko hari byakubayeho hari abagutera amabuye abambona nejo bundi uvuga ko murongo ugiye gutangira mu cyarwa gutera amabuye muri iyi minsi abantu kwikije iyo experience na Sandra tumaze kumenya hari abavuze bati uyu mukobwa uje kuri izimbuga nkoranyambaga mu mwitondere ati ubu ngubu mwaba papa mwe mwabasore mwe b'ikigali ibigiye kubabaho ntagahuma munwa naje gusanga rero naje gusanga nta kintu na kimwe kuri ino si wakora ngo ushimishe umuntu uyu munsi ushobora gukora ikintu uvuga ngo reka nshimishe abantu ariko ntibabyishimire wahindura nabwo ugasanga ntibabyishimiye nigeze ndibuka njya muri bya bintu byo kuba nyine ubuhamya bwanjye cyangwa kuvuga ku byambayeho numvaga ko nyine hari abo byafasha ariko hari benshi byafashije ndabizi ko hari abo byafashije ariko hari n'abandi banteye amabuye ibyo ndabyumva pe hari abavuze kuje kwiyandarika ibyo nta kibazo nyuma njye ku giti cyanjye Sandra numvise ko ngomba guhindura uko ndubu nkaba undi muntu nkaba undi utandukanye na undi bahoze bazi kuri social media cyane ko ngiye kuri social media ushobora kumbona uko ari ku buzima busanzwe ugasanga biratandukanye njye nshobora kubivugaho ukajyana ukwikina ariko wenda abantu banzi bahita babibona tu hari nkumbona kuri social media kumva ko nkwa n'ibimugiye ahubwo bitanabaho ariko njyewe njye mba nizi rero nsorira indirimbo y'ejo bundi nibwo naje gusanga ko abantu badashima cyane ko ngenda nubwo nabikoreye abantu nabikoreye imana ko ngiye n'umutima wanjye wantegekaga gusubira mu murimo nari narahamagariwemo n'ubundi hari ukuntu imana iguhamagara mu kintu ugasa nk'ugita ugasa nk'ukibagirwa ukajya muri bya bindi umutima wawe cyangwa amarangamutima wawe arimo arakoshya kujyamo hari ibintu ubona ukabona ko ukwiye kubijyamo ariko udakwiye kubijyamo imwe simati gravuga ati niba uri umugenzi w'ijuru iby'isi wibireba wibireba rero njye urumva nakurikiye by'umutima wanjye uri kunyoshya gukora cyangwa amarangamutima yanjye ari kunyoshya gukora ariko ntago byari byo koko hari ibyo amaso atwereka tukumva ko tuguye kubikora ariko tudakwiye kubikora rero Imana yarambabare ko wenda nari narayitereranyeho ariko ni ibintu bisanzwe ko umugenzi ashobora kuba yayoba inzira arimo Imana ikamugarura mu nzira rero ndashima Imana ko yangaruye muri iyo nzira icyo nagira nkubwire rero ku bantu badashima ndibuka njya gusohorera indirimbo narayisohoye umuntu atandika muri komenti ngo rero ngo niba ushaka gukizwa ngo ukizwe neza ngo niyo pantaro uyireke ngo ntabwo umuntu yaremba indirimbo y'Imana nimba yambara ipantaro mutanekeze ndavuga se bo mu bahanzi bose abonye baririmba gose barebye usanga njyewe wambara ipantaro njyenyine ndavuga ati ni kwa kundi usanga nyine abantu badashima mu gihe rero ukoze ikintu uzi ngo urashimisha abantu iturize nushaka unakihorere kuko nuvuga ngo urashimisha abantu hazishima bake mbarwa abandi ntibabone ibyo hari n'igihe batabona ibyo wakoze rero ikizo ni uko washima Imana washimisha Imana yawe ahubwo nayo ikabaha gushima ibyawe byose rero bikorera Imana ariko gukorera abantu ko abantu nta kintu bazigira bakora na kimwe nta kintu uzigira gukora nyine ngo abantu bumve ko bagushimiye nyine so rero ku bantu bagira amashyari bagira bate ibyo ni ibintu bisanzwe ku muntu usenga we ajya agira amahirwe yo kuba yabona ibintu mbere y'uko biba nkanjye nabaye mu itorero igihe kinini cyane hari ibyo mbanzi
Ya ibyo mbanze hamwe umuntu akuraga rwose. Hazi ngo wanapfuye ariko zikora ngo umuntu yishwe n'uburozi uwamuroza aza mu bambere mu gushyingura. Iyi aje kuneka ko nimba byagenze byagenze neye. Iyi hari n'ukuntu umuntu akuroga azi ngo byarangiye akaza kwikomangishwa aje kureba aje kuneka ko wapfuye agasangura gushima Imana ashaka mugati Yesu ashime. Iyi ndamahoro. Rero ibyo ngibyo nibyo bibica. Ubundi abantu bavuze kunyurwa. Bavuze kunyurwa mu mitima yabo. Abantu bavuze mahoro yo mu mutima agashaka kurya ibye arya n'iby'abandi. Reka kumbwira abantu nimba wowe uri umuhanzi umuntu avuga ko nanjye ngiye kwigana runaka gusa reka mbabwire umuntu nimba avugira inka azi amazina yazo urirwa mu nzagwa ngo uje kuvugira inka mutarigize uzitunga ibyo bintu umuntu uzabishobora ntabwo byakunda abantu ushaka kujya muri domaine badashoboye zitari zabo uri kunyumva neza Yesu niwe avuze neza aravuga ngo abantu bo ati atese mwigisha ikizababwira ko muri abigishwa banjye n'imbuto zanyu mwera sibyo n'imirimo yanyu mukorera kuko umwami mukorera azajya gute ibyo mukora bizagaragaza ko muri abanjye turi mu bihe byanyuma icyo kintu kibwirwa n'iki byabindi Timoteyo yahanuye bizaba bigoya amanzangano zizaba nyishe abantu bakagira bate ntuna indi kubikomoje ku bantu byira umuntu ashatse ku bantu bikize hamwe barangiza bakagururira umuntu yego barangiza ngo nagenda asebye undi arabyumvise birambabaza kosha abantu nabasuzuguye nawe urangije uhura n'undi mpura n'undi ngo ashaka kunyica ashaka kuguhuhura ashaka kumubona se shaho abantu borohe abantu borohe suzi simatga ibi bintu abantu babona mukunzwe ko mwese mukunzwe abantu rwose pe murakunzwe ako sha muzakina na simatga wahobe ibere rya bigogwe koko reka Shaka mvuga ati Imana ndakwinginze nyobona inzira. Oho bibere rya bigogo. Kavuga ati wabere rya bigogo wenda guhobeye kubera Imana. Mana nyobora nshira inzira koko. Uzakina na simati gwa rurara kanyarira ibihunyira biravuze induru mvuga ati Imana nje gushaka amavuta. Yego. Uzakina bise ubwa ko bazaruhira ubusa, bazaruhira ubusa. Uri kunyumva neza? Hariho abantu bavuga simati nta uzasanga mu nza. Nta uzasanga muri ntunuri dundu ubwo. Yego. Ntawuzambona muri geto ye nta n'uzambona ndi kuraya simatigaro sibyo ndi umuhamya w'ubugingo imbere y'Imana n'imbere y'abantu ndi umwizera jyewe sibyo umuntu yankunda atankunda kuba Kristo ankunda birahagije umuntu arankunda se ngo ampike umuntu arankunda se ngo ubigende bite wamvuga neza wamvuga nabi simatigaro mwene butera umuturagara nzakomerera mu isi nkomejwe n'Imana Haleluya nokuri pe. Ariko ntumva nangiye gufasha. Haleluya. Haleluya rwose. Imisi Imana yangeneye nigera na mama wambye ntiyava ati mwana wanje ndongera hundi munsi. Ishwi. Imana izanyura ariko umva abantu borohe. Abantu borohe. Abantu boroshye amagambo bafite. Uri kunyumva neza. Sishaka umuntu umbyiga ariko. Sishaka umuntu umbyiga. Abantu afite. Ntabwo ushaka umuntu umbyiga. None se smart guy. Abantu bagende boroshye. Abantu afite ijinyo ariko ibintu bibaha amafaranga. Abantu boroshye boroshye. Abadi yasipura barabakunda. Bose babikoze. Yari nk'umuntu uza akakubaza ngo ese ngo uyitubisha ni yawe ngo iraguhemba. Ngo ese ngo ugejeje amafaranga angahe. Ngo ese ngo ubira biganiro ngo ukora ngo barakwishyura man. Urimo urambaza ibyo bintu bikumarira iki koko. Waje ukabikora. Ngwino ubikore. Mbafite ingorane. Cyane. Abavuga ati simati garo naramujaganywe ndarimbagura ndatigisa ndamenagura. Ariko rero kubera ko nzi icyo Kristo yampamagariye. Sibyo? Nzi icyo yampamagariye. Uri kumva? Ariko se ubwo umuntu abaye ahari. Yakandika muri comment. Yandike muri comment. Nabyandika. Nkora mbivuga ibigano. Umuntu wajaganywe simati garo. Ama mbivuga ibigano byose nkora. Nk'abati umuntu warimbuye simati garo akajya nkaryama muri geto ye. Nkaryama nkigira nke nkibamba. Nabyandike musuzugura abanyarwanda. N'abandi munkunda mumve. Yego. Kunyumva neza. Akabona bafite amagambo abantu bari. Bari bagira amagambo. Ni bakuvaho rero ntabwo uzashaka. Ngo guki? Niba Imana yaravuze ko simati garo nzarongorwa. Nzarongorwa shaka. Aho hano nari ngiye kugera simati ga uri kunyumva neza umunsi nzabona sheri uri kunyumva neza kandi Imana izamuzana ko ntaraya se kandi nubwo itamuzana icy'ingenzi ni ubugingo bw'iteka icy'ingenzi ni uguhamya Imana simati tugera aho hantu tuganire neza nawe turi buganire sibyo tuganire wakwemera kuba simati ga wabona ijuru ugasiga mwisi na rwibutso ufite ariko rwibutso ko Imana ari irutanga Imana yabikunze se tu yabikunze
yawe reka mbabwize ukuri serie ndu umuntu yego ubaho mu buzima bwanje kandi ntago njya nishimira umuntu wangundi cyangwa ngo agire icyarundi uri kumva maze amasengesho mu misafu munane tugusenga yewe uri kumva usengeraga kandi mbamvuga ngo usengeraga ubuzima bwawe cyangwa usengera ibintu byose nkavuga ati mana umva ari abantu baba ko kaba kumva mama ngo simatira ngo umva ngubwire ngo gera rero buriya ngo ngo nukuri mwivuga ngo abantu ngo bararaya kandi zo nindaya zo nindazo zivuga ibyo ntaga ari byiza mva kose shaka nkubaze Yesu yaravuze ngo nimumara kumenya ukuri ukuri kuzaba batura yego muve mu byaha udasenye satani uba muhaye intebe araza kicara mukicara na mukareba mfite aho mbiwanje aho nta mugabo waza gukomanga ngo mukingure ukuri ku Imana nubwo naba naburashye nta wakomanga ngo mukingure ariko nukuri ku Imana pe ariko rero iyo umuntu yitoye ngo simatigaro ngo buriya ngo ashobora kuba ngo araya ngo ariko simatiga tukiraho ngaho hari abagabo nasanze ari budufashe hari abagabo hano hanze bitwaza ko bafite amafaranga mbere ko guhamagara akakweza nka 50 ibyo bintu havuga ko ayo mafaranga ngo maze imisi ufite ikibazo cy'akazi urabizi ko nanyahunde nkora ibiganiro usubize sandara mvuga ati umuntu wamakazi ninde shaka akazi umugabo aramamaga ati simate bano nuko ku Imana ndashaka kuguha akazi ntago urakabona ni ntago ndakabona ariko nasanga ashaka kunyonka umutima gutese urukumva arashaka kunyonka umutima akarimbura imizi yanjye akashyira hariya shyira hariya simbikunda kumva nuwo kujya kumbamba mu marogiyo ndavuga ati no sinakwemerera urikumva ntagushingira udushingira iduka niba Imana yavuze ko simatigaro nzapfa nkenye nzaba umutindi rwose ariko arishingura iryohe mu musumwe ryohirwa umusumwe kubera iki Yesu yavuze ngo muharanire gushaka ibidashira ubika ubutunzi bwanyu aho mu ijuru aho inyenzi zitagera n'ingese n'ibiki uri kunyumva neza ngo kandi kwitoza mu buryo bw'umwuka bigira umumaro muri bwishi ngo ariko kwitoza ko mu bintu bigira gute usarura kubora yego mu mavuta hari reka mbabwira ngende mbabwiza ukuri muri kumpa mbabwiza ukuri Sandra nawe nayo kubwira hajya mu pasteli ninde Sandra yo ngo ataba pasteli barandongoye kandi ari kubivugisha ukuri uri kumva baramurongoye sibyo ako ati giye barandongoye barandongora sibyo nubwo uri mu pasteli giye aravuga ati giye nubwo twicaranye ukaba uri mu pasteli ntimukabeshya aba pasteli barandongoye sibyo ari kubivuga ku gitike sibyo nese niba baramurongoye kamwe bihamya abandi barabihakana bashingiye koki nonese abashaka kubyuriraho aho kantu hari abantu nyine abashaka kubyuriraho kugira ngo ari gusenyera satani uri kumva akusanyira satani ariko hagati aho hera abademoni babyo kavuga bati ubwo bakurongoye kandi tukurongore bamurongora gute iyo usenyeye satani agira ubwoba ariko wabahari hojya burya iyo uvuze ikintu uri kumva satani aba yagize gute akorwa n'isoni ntiyakugarukira buriya Sandra ko yatinyutse ati aba pasteli giye barandongoye akabivuga ati akabivuga ku giti nta muntu muhaze cyangwa se Imana niyo muhaye umugisha none se Sandra upe umugisha yarawe umuhaye ka tubyemere nabashatse kwira kuri icyo kintu ngo bavuge bati ubwo bakurongoye sibyo cyangwa ubwo smart garo nyina kiri smart garo urajaganyura reka tujaganyure ntabo ahubwo bamwe banciraga urubanza bavuga ngo nishyize hanze ngo nikojeje isoni wenda ngo wamvuze we ntagazwe ngo nta kibazo rero impamvu ntukajye mupfa gucira umuntu urubanza kuko ntago mpamuzi impamvu umuntu yaje hano mese ninjye wari wiyanze ku buryo nazanga nkavuga ngo byambayeho gutya na gutya muri mu buzima tugira amabanga menshi Sandra umupastor afite umugore cyane burya umugore arimba no muri korali hee cyane umugore arimba no muri korali mama paste so nyine niyo mpamvu ngira mbabwire kino kintu niyo mpamvu ngira mbabwire kino kintu nimuzayemona umuntu yaje ahangaha kambabwire kino kintu simati tubwire n'ukuri nimuzayemona umuntu yaje ahangaha kuri social media akavuga ati njyewe hari ikintu ndi kumva nshaka kuvuga hari ikintu ndi kumva umutima wanjye uri kumpata kuvuga kandi kumva nakwaturira imbere y'abantu Imana ikubwiye ngo genda waturira imbere y'ubwoko bwanjye ntabwo bikubwiye mu rusengero gusa buriya mu rusengero nyine ni hahandi ihurira n'abantu bangahe 70 mirongo ingahe ariko twese uko turi hano n'isi yose uko dukurikirana mu bwoko bw'Imana yego
njyewe nimba narajanga nkavuga ati byambayeho nibi winshuro rubanze ngumve ko nishyize hanze kuko itumye njye hanze nini zatuma nsubira mu nzu ko kanu so rero wikumva ko nge naje ufite umugore wikumva ko mekaze vuba none turi seri tubivuga no kuri njyewe wikumva ko najanga kwisebya cyangwa kugira gute hari imana ngabakurongorora no ibyo ntago ari sawo ukuvuga ngo naje kwishyira hanze ngo naje gushaka views kuki se YouTube bizaje kugira byari bishwe tubimenye rero buri kintu cyose ni igihe cyacyo kandi buri kintu cyose kigira impamvu ubona umuntu aje ahangaha wenda ari abatwika birumvikana bakanabeshya ariko ubona umuntu aje avuga ibintu biri sera bivuga rimwe kabiri gatatu ngo wumve ko ari gutwika ngiye mpamvu ngiye mbivuga kenshi rugo nabivuga nkabona abantu benshi ntibari kunyumva kandi numva nshaka ko banyumva kuko hari impamvu numvaga nshaka ko banyumva kandi iyo mpamvu yararangiye kugeza ubu ndumva ntuje ahubwo ziko ari gukora icyaha kagicara rugo mu mutima wa ntutuje atabiravuga ngo twature nibyaha byacu ngiye wimbwira ngo ndaza ngo mu rusengero ngo naturire mugenzi wange twicaranye wenyine nubwoko bw'Imana ariko nakoko kamwe ntagara ubwo ari byasase yego ahubwo icyiza kugira ngo ubibwire runaka abivuge wabibwira bose n'ubundi ntago wabuze inkuru runaka yizinga ujye gufata umwanya wawe ubimubwira ahubwo icyiza bibabwirire muri rusange ko bose n'ubwoko bw'Imana so rero abantu benshi rubanza bavuga ngo nishyize hanze ngo nigeze gute nyine nimba narishyize hanze ni njyewe ntago ari wowe none se muri bazi impamvu ntavuze umupasiteri ari iyihe kokana